Nazara biba bigenze bitera agaceri se kaduhaza sisitari narunze hano baje bakayimena, nabigenza ntera. Rero nagiye kubira, reka nze nshaka agafu nongere nkoroge, ubundi ntekemo agakoma mpereze abana. Ubona Niyo ateretse isafuriya. Ehe se, noneho aba bantu barateka iminsi ingahe mwuka byabo? Ariko nk'ubu nta wakwisura. Igikombe. Aka ngaka ariko nta cyava. Rebe hano hari iki? Ni ikira ni urusukari. Nga nze nkwereke. Reka mve kujyana aka ngaka, ndakanywera iminsi 4 mizima nirashira pe, ni nk'ibiro 4. Inaryoshye kubi. Ashake wa mucuruzi aza yankozemo nongere nsaga. Yahamagare wa mucuruzi ari haruguru aze agura aka kamari, rebe ko yankozamo. Ndabona n'ibibazo byari bitangiye kwiyongera. Alo, ejo nakoze ahantu bampa agasukari kenshi, nagira ngo nguheho gakeya unyihere udufaranga nikoreshereze mu rugo. Reba ngo uko ukareba. Agiye kuza. Garika. Urahageze? Naje, naje. Umeze gute? Ni neza, naje. Akamari nyine. Akamari ni akangaka. Ni agasukari naho nakoze ejo barakagira ikiro ni 2 umpe nk'igihumbi cyangwa icya bintare. Ino sukari ko nzi ko nayigurishije umugore wawe mu gitondo. Ntibishoboka. Nayigurishije umugore wawe mu gitondo, ahubwo ugahora urambwira ukuntu uyizanye kandi ari umugore wawe wavuye ko nta kuyitwara. Ubwo ntuyimwibye? Ibibazo ko nazanye igitambaro ngo ndebe mazi yakamira ugahoraho vuba vuba. Shaka igitambaro, shaka igitambaro ngire. Ibyo rero isukari tugiye. Njye sinshobora kugura ibintu by'ibijurano. Ariko nkamwe Sinshobora kugura ibintu by'ibijurano kuko ibi ngibi n'umugore wawe waje kwitwara mu gitondo. Nkamwe mwabonye inoti Ahubwo mute? kanze mpite muhamagara. Nkamwe Kanze mwabonye mpite inoti muhamagara. Ariko nkamwe mwabonye inoti Kanze mute mpite mwa? muhamagara mubwire ukuntu waje kugurisha isukari avanye hano. Nkamwe mwabonye inoti mute nimba umuntu ashobora Ntabwo kuzana bishoboka imari ibintu ntugure? by'ubusinzi ntabwo mbikunze, ntabwo mbikunze. Ubusinzi si uku ni ukukunywesha ibi. Ntabwo mbikunze, ni umugore wawe waje kwigura mu gitondo, ahubwo uravuga Nkawe ukuntu mwabonye ugaruye. cyane ubwo Ntabwo byumvikana. akabuza ubuguzi gasubira nyirakoshe. Ntabwo byumvikana. Cyane ubwo akabuza ubuguzi gasubira nyirako, imari yihorere simbura undi bwe. Reka ubu ni ukuvuga ngo imari yanjye ndayiruhanye ibuze umuguzi da, ariko akabuza ubuguzi gasubira nyirako. Ndamwereka aho nyitsimba sha, maze ndebe ko ejo ntazabona umuntu uyigura. Mbega ibishyimbo by'iyi minsi bisigaye bihenda wa! Nako si ibishyimbo gusa, n'ibintu byose. Yewe ndazishaka, ndari n'amabuye gusa. Noneho birashya ryari? Mwiriwe, mwiriwe abahano. Yewe mwiriwe, muraho? Muraho, muraho. Ego mwami. Mukomere, mukomere. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Shikaho hano kuri hangaye se. Nihangaye, nari nje kugutekereza ibyambayeho mu minsi yashize. Byagenze bite se kandi? Komera umugabo uza kugura isukari, umugabo akagaruka yinzaniye, byari amahoro. Yari agarutse kuyingurisha, byari amahoro. Byagenze bite? Iyo sukari natetse igikoma ndayibura se, bigenze bite? Ndamumenyereye ubwo nyine yajyanye mu kabari, n'ubundi byarangiye nyibuze, yayibuze burundu tukinywera aho da. Yarayinzaniye nanga kongera kuyigura, ndavuga ni umugore waje kuyitwara, ubwo ntuyimwibye? Arampakanira. Byarangiye nanze kuyigura. Cyangwa se. Urushako rw'iyi minsi ntabwo biba byoroshye, ubu nanjye ngo ndubatse kandi. Nta kuri no kwihangana. Guhaha ntibiba byoroshye, ni ukwirirwa njya gufurira abantu ngo mbone amafaranga yo guhaha. Najya guteka nkabibura mbireba wa muntu. Ngo werekeze nzone ko utu dushyimbo ndebe abana bava ku ishuri bakarya. Ntabwo biba byoroshye. Kwihangana ni ukwihangana. Ngo urenze irembo nze nteka hakiri kare. Cyaka noneho ampaye nongeye nanyweye da buzibi abisize hano bateye ku mwuka byane. Ayo ngaze nkwereke hano hagarika. Baramenya byagiye he babimbaza ndagarama nakana nivuye inyuma. Ugiye kubibona. Agende kwinywera sha cyaka cyari cyari. Hano narimo mbonye udushyimbo nukuzana utugure se. Ntabwo uhari uraza mu kanya. Reka mbe ntutsimbye ndatuguha mu kanya ubwo ngubwo nuza. Kaze ntutsimbye hano ntegereze uriya mucuruzi nava aho yagiye aza kutumushyira. Ndabona akamenyetso. Hano ndayisha asanga he nyabo. Abo dashyimba nataka se bigiye. So abo nzabigire ntibahu. Turi n'abana bararya icyo bavuye ku ishuri bagiye kubinywera. Bite bite. Bite bite iki? Ese abana bararya iki? Ibishyimbo byagiye. Izi sigiye ibyo ngibyo ngenda kirateka se. Isukari duherutse kubura ejo yari yagiye. Isukari. Nyine isukari nwaranga ibyo ntibikayitwara cyangwa ibisiga. Byiyone se birya isukari naje kumenya amakuru ko ari wowe wayigurishije. Ntibishoboka. Ntabwo ari ubihungana kuri butike. Ni amagambo yanyu n'umuzamushinga amagambo ni akazi kanyu. Ni akazi kanyu ibyo ni amagambo ngiye simbirimo. Rero nutazana ibishyimbo uyu munsi turi mva turaza kugaragaraza. Ibishyimbo? Ibishyimbo ugomba kubizana tugateka n'atana barava ku ishuri barya iki? Ese nibo babifashe nabi bakaba n'isukari nibiba ngombwa nayo yizana. Niba babifashe nabi bakaba babyibye ibyo ngibyo bye bizirese. Ariko bwanyweye isangahe? Ibyo birabareba ni akazi kanyu sha. Umva ugomba kuzana ibishyimbo Noneho ibyo bintu birimo ntabwo ari byo. Byawe ni ukunywa wabaye akazi imirimo ntigikorwa. Wasinze. Bagenzi banjye ariko baba bansengereye. Iminsi yose zaragusengereye. Baba bansengereye. Ariko ubundi ubwo uba wasinze cyangwa n'ibyo uba wishyuye. Oya buretse. Ni gute wambwira ngo mbwira akazi ni ukunywa gusa. Reka njye kuzana isukari. Reka bambe ibishyimbo. Gereza n'ibishyimbo duteka. Reka njye Nako kubizana. turajyana. Hagarara neza reka n'ibyo uba wigira ndabizi. Reka njye kubizana. Hagarara neza, hagarara neza. Reka njye kuzana ibishyimbo. Umuntu w'umugabo yirirwa mu kabari. Ahantu muri iyi mishubi waba warahageze. Ese si hagendwa si mu nzira. Ahantu hari ibishyimbo biri hano. Genda birebe hariya. Ndamenya ndebera hehe. Reba mo hariya niho biri. Ariko ubu nzanye kuri umusozi kunyinisha. Nje ndajya mu ndiyahura mu mishubi. Birimo hano dore ngibi. Ngibi bitoki. Ariko ubwoko buragwira ko. Biriya se si byose ngo biriya none nabishyize ngibi. Ubu ngubu ufata ibiryo tugiye gutekera abanyeshuri ubuze ubitemo hano. Ntabwo nari mbitaye niho nari mbibitse. Niho nari mbibitse. Niho nari mbibitse. Yo gutekera abanyeshuri. Bijyanye. Ndetse wamayeho dukeya. Ubu twiki zuhinguye. Koyowe. Igikoma kiramenetse nako icupa bararimennye.